Yesu ashimwe cyane bene data, nongeye gushima Imana iduhaye aka kanya ko kuganira ku magambo yayo uyu munsi wa none ku itariki 15 z'ukwa gatatu. Twasomye mu gutegeka kwa kabiri bice 28, 20 n'ibice 29, no mu Bagalatiya ibice 6. Igitabo cy'Abagalatiya twakirangije uyu munsi, Imana ishimwe. Mu bice 28 dusomamo imigisha yose y'Imana ku bumva Imana. Mu by'ukuri nubwo tuvuga ngo Abisirayeli bari mu gihe kigoye cy'amategeko menshi atandukanye, ikintu cyose ari itegeko, ikintu cyose ari itegeko, ariko bari bafite n'Imana ibaba hafi. Tuzi ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntabwo izatugerageza ikigeragezo kirenze kwizera dufite. Bari bafite Imana ibana nabo, ikorera mu bahanuzi. Bari bafite abahanuzi batari nk'ab'iki gihe cya none, bamwishakira ndamo, babeshya ngo Uwiteka yavuze kandi atavuze. Abahanuzi ba kiriya gihe babaga banazwi, bizwi ko ari babamenya, bizwi ko bavugana n'Imana. Abatambyi bari bazwi ko ari abantu bajya hera bakahavuganira n'Imana, Imana ikabaha ubutumwa bazanira abantu. Ntabwo ari abantu bajarajaraga bashaka indamo nk'ibyikigi, ni ukuri Imana yababaga hafi. Kandi ntekereza ko no muri iki gihe Imana ifite uburyo bundi natwe ituba hafi. Kandi twebweho turi no mu gihe cy'imbabazi, turi mu gihe cy'ubuntu kurusha icyo gihe cy'aba kera batubanjirije. Ku murongo wa mbere w'igice cya 28 ijambo ryamfashije rivuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Imana ishimwe. Burya iyo twumviye Uwiteka, iyo tubaye mu masezerano y'Imana, iyo tubaye mu ijambo ry'Imana, inyungu ni izacu. Nitwe tuba twigiriye neza, inyungu ni izacu. Ni ukuri mureke tugume mu Mana bene data, mureke dushakishe Uwiteka bigishoboka, tugume mu masezerano yayo, natwe ubwacu bizatuzanira amahoro. Umva ku murongo wa 7, aya magambo yose ni meza, ariko nagiye ntoranyamo nyine imirongo mike, ibindi nawe ubyisomere. Ku murongo wa 7 haranditse ngo Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye baneshezwa imbere yawe, bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira ndwi. Mu by'ukuri koko physiquement apparemment ntacyo uri cyo, nta n'icyo ufite, abaguhagurukiye cyaba kanga mu buryo bw'umubiri. Ariko mu isi y'umwuka urakomeye, kuko dufite Imana, kuko nta rindi shyanga rifite Imana iriba hafi nk'uko Imana y'Abisirayeli baba hafi, nk'uko Imana yacu uyu munsi wa none tuba hafi. Mwana w'Imana, wamenye Imana, ibiguhiga ni byinshi, abanzi ni benshi baguhagurukira, abatanga ndetse n'ibiguzi kugira ngo umere nabi, abakwifuriza nabi ni benshi, ariko Uwiteka Imana yawe izajya ikurinda, izajya igutabara, izajya igukomeza, igukomereza imbere yawe. Hari ijambo rindi ryamfashije ku murongo wa 12, uhereye ku murongo wa 12 be yaho ugakomeza ku wa 13, haranditse ngo uzaguriza amahanga menshi maze ntuzayaguzaho. Uwiteka azaguhindura umutwe, ntazaguhindura umurizo. Uzaba hejuru gusa, ntuzaba hasi. Niwumvira amategeko y'Uwiteka Imana yawe ngo utegeke uyu munsi ukayitondera, Imana ishimwe. Icyakora iyo ukomeje hasi nanone ubona umuvumo, umuvumo uri kuba tubaha Imana. Mu bice 29 ijambo ryanejeje riri ku murongo wa 4 havuga ngo kandi Uwiteka ati namaze imyaka 40 mbashorera mu butayu, imyambaro yanyu ntiyabasaziyeho, inkweto zanyu ntizasaziye mu birenge byanyu, ntimurye umutsima, ntimunywe vino cyangwa igisindisha
kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka Imana yanyu. Imana ishimwe. Aya ni amagambo meza, aya magambo yanejeje kongera kubona abantu bagenda imyaka 40 mu butayu. Mu yandi magambo, nta nganda zabaga mu butayu zikora inkweto, zikora imyambaro. Ni ukuvuga ngo uko umuntu yakuraga, Imana yari yaranjaga akagenda akurana n'umwenda we, kandi ntiyambara ubusa. Uko ikirenge gikuze kigakurana n'izo nkweto, Imana yacu irahambaye. Ako kantu gatekerezeho inganda mwige. Imana yamanuye manu ikabaha ibyo kurya, ikabavubira amazi mu rutare, ariko sinigeze mbonaho yaremye uruganda rurema imyenda n'inkweto. Ariko ijambo ry'Imana natubwiye ngo Uwiteka yarabikoze, yarabikoze uko bakuze bagakurana n'imyenda, bambaye n'inkweto, bambaye hari. Ntekereza ko ariko byagenze. Izo ni commentaires zanjye nishiriyeho, ariko nkurikije uko mbisoma mbona ko Uwiteka ngo yamaze imyaka 40 abashorera mu butayu, imyambaro yabo ntiyabasaziyeho, inkweto ntizabacikiyeho mu birenge, kandi ntibigeze bazihindura, ntibazijugunye ngo bage. Ni igitangaza. Cyakora ijambo ry'Imana ni ryiza. Mureke turikunde bene data. Ku murongo rero twasomye wo kuzirikana uyu munsi mu Bagalatiya ibice bitandatu, umurongo wa 7 kugeza ku 9, haranditse ngo ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byasarura. Ni ukuri, niwitondera ibyo Uwiteka ukabiba ibyiza, uzasarura ibyiza, uzasarura imigisha y'Uwiteka nk'uko twayibonye mu gutegeka kwa kabiri. Ariko nubibira mu mubiri naho uwo muri uwo mubiri uzasaruramo kubora. Imana yacu dufashe. Ijambo ry'Imana katubwira ku murongo w'9 ngo twe gucogorera gukora neza, kuko igihe nigisohora tuzasarura nitutagwa isari. Mwene data ntucike intege, hari ibyo kuguca intege byinshi, hari ibyo kukunaniza byinshi, ariko ukomere. Iki gice cya 6 cy'Abagalatiya kirimo ibintu byinshi byiza byo kudukomeza. Ngaho mugire umunsi mwiza, umugisha w'Imana ukomeze kuba muri mwe. Ndabakunda, bye bye.